Yes, sinara tuguha ikazo mukunzi wacu dema kudukurikira umunsi ku bose. Reka ngubwire ngo uragaciro cyane ni waramaze gukanda subscribe niba utarayikora nawe ndagira ngo ikore kano kanya kugira ngo amakuru n'ibiganiro bigenda bicicikana ngaha kuri Songa Empire ujye bashikonera ku gihe. Aka kanya rero ni amakuru yitirwa cyane ara n'umujyi mugi agoma habushije kuba afatirwa abagabo batanu bari gushinzwa kubakorana n'umutwe wa M23 n'ibyiciro biri kuvugwa ari nayo mpamvu Flex Antoine Gisekine ndetse n'abasirikare be bakomakomeye ara mugi agoma batanga itegeko ngo abasirikare bapanure ndetse bagende basakasaka mu mago y'abantu bavuga ikinyarwanda batuye kuri buri butaka ndetse ngo no mu mupaka abantu bagiye gutasa cyenda bahite bafatirwa imyanzuro. Ni byinshi rero biri kuvugwa hari mu mugi wa Goma, nabyo ngira ngo tugaruke kano kanya kuri bari abagabo batanu baze gufatirwa mu mugi wa Goma aka kanya bakaba bari gushinzwa ko abakorana n'umutwa M23 muri aya masaha. Birumvikana nta kindi wowe usabwa nuko wakora subscribe angaha ndetse niba ni igitekerezo cyangwa se inyunganizi ushaka kuba waduha ukayitangaho ngaho muri comment. Nibyagaciro cyane rero kuba tujye kugeza aya makuru aho waba uherereye hose, tugaye ikaze mu gihugu cyose waba uherereyemo. M23 rero ni igihombo gikomeye cyane kubwo gufatirwa abagabo batanu mu Goma aka kanya. Umugi wa Goma bisanga wisongererwa ubudahangarwa ku basirikare batangiye guhita bawurinda n'abasirikare batuye ku kibuga cy'indege Aeroport. Abasirikare bari barimo rero ingabo za SADC ndetse n'abasirikare ba Congo FARDC basaga ngabakambitsa ku kibuga cy'indege basanga bacunga umutekano ndetse n'abasirikare bavuye ara ku kabiro bahise baza gutanga umutekano anga umugi wa Goma. Hamaze kuba bafatirwa abagabo batanu biri kuvuga ko bakorana n'umutwa M23. Ntabwo byoroshye rero muri aya masaha igoma bise bihindurirwa isura ku banyarwanda bagiye gutaha. Navuga ko nta kaga kagiye kuba kababaho kubera ko abasirikare ba Congo bujye nta mikino bagira cyane kiyo babonye ko hari ikibazo kiri ku butaka bwabo. Kano kanya rero abasirikare bapanuye bamaze kuba bafata abo basirikare batanu barimo barababaza icyo bari baje gukora mu mugi wa Goma cyane ko ngo basanganwe intwaro ndetse ngo n'ibyangombwa byo mu Rwanda indangamuntu havuyemo ibyangombwa bibemerera guca mu mupaka nka resepas ariko bakaba basanganwe indangamuntu zo mu Rwanda ndetse kuri ubu ngo bakaba bamaze gutabwa muri yombi bakaba bari gutotezwa ndetse babazwa ibibazo bye bitandukanye kugira ngo barebe ko hari n'abandi ngo bafatwa muri uyu mugi wa Goma. Babafatiye rero ahagana hari no kuri Rompo Cugutu. Birumvikana kubazi mu mugi wa Goma murahazi hari inyubako nshyashya ihari barimo barubaka ngo ndi kugira ngo tusubire inyuma gato turebe uburyo kibafashwe. Biri kuvuga ko ariho bafatiwe muri iyo nyubako nshyashya irimo yubakwa. Ni inyubako nshyashya rwose byavuzwe ko abagabo basanzwe muri floor ya gatatu bakambitsemo mindani ngo kandi iyo nyubako ikaba ifitwe proje yabo ikaba iri kubakwa ngo ndetse n'abantu bafitanye isano n'iriya za Rucuru akaba ariko bavuga ko ari abanyarwanda ngo bavuye mu Rwanda bagaturiye ruguru ariko akaba aribo bafashe kontara yo kubaka iyi nzu ngo cyane ko n'imicanga yubaka iyi nzu ituruka mu gihugu cy'u Rwanda icyara ku mupaka wa Petite Barriere. Abagabo rero bafashwe barimo imbere mu kazu k'abakozi bararamo akazu k'amabati niho bafatiwe bahita bafashwe n'umusirikare umwe ubwo n'ubundi yarafitanye gahunda ngo nabakoranaga kuri iyo paritoma bashaka ko n'ubundi ngo yabaha bamuharuswa kubera ko hari amasima yavanwaga muri leta yinjizwamo kandi abiziho bicyo yaragiye gufata ruswa ye ahita abona abantu badasa anzwe nibwo guhita atanga amakuru cyane ko nubundi hari kuri Rompo Cugutu ari hafi ya gereza bicyo rombo gutanga amakuru. Abagabo bahise batabwa muri yombi cyane ko bagerageje no kuba batangira kurwana n'inzego zaje kubafata bashaka kuba batanga ruswa gusakaza kubabera ibamba mu byo kwanga kumvikana nabo bicyo rero bagahita batabwa muri yombi bagahita batanga itegeko rero rimaze gusohoka aka kanya nuko umugi wa Goma ugomba kugotwa n'abasirikare bicyo umutekano ukamutekano mu byo bakora byose umutekano w'umugi wa Goma ngo bagomba kuwitaho kuko mwamaze kubona ko uko byagenda kose uwizinyeshyamba z'uyu mutwa M23 zamaze kuba zagera amajanja kuri buri butaka. Ibyo rero ntago byapfuye kuvuga gucyo gusa kuko umugi wa Kanyabayonga mwese murabibizi ko ufitwe n'abarwanyi b'umutwa M23 ni nayo mpamvu rero bahise bagiramo ikikango kubera ko se umugi wonyine bafashe. Urabizi ko na Kibumba ahongo rwose ari abasirikare b'umutwa M23 ibi ni nayo mpamvu rero biri kuvuga ko aba basirikare bafashwe araba M23. Ntabwo byoroshye rero kuko itangazo ryamaze gutangwa ko hari mu gihugu cya Congo
batangiye guhiga abajenerali bakuru kugira ngo banze bakure ku buyobozi. Felix Antoine Tshisekedi rero mu bwoba bwinshi nawe afite ubwoba ko bashobora kuba bamugeraho aho yaba ahiririye, ubundi nawe akabasha kuba yahabwa ibihano. Nuko rero ibintu bihagaze ara muri Congo, gusa si byo byonyine. Murabizi ko ku munsi washize hari hafatiwe n'ubundi undi mugabo bashinzaga ko aya akorana n'umutwa M23, gusa bikaza kugaragara ko ari umuturage w'umunyarwanda kuko yasanganywe ibyangombwa byuzuye bimwemerera guca mu mupaka, nubwo nawe yabashikwe yatotizwa n'abarwanyi ba FRDC. Gusa bikaza kuba n'ubundi byasanga uwo mugabo ari umunyakuri akaza kurekurwa, bityo natotizwe cyane. Ariko navuga ko izi nyeshyamba z'uyu mutwa M23 kuri ubu ngubu ziri guhigwa bukware kubera ko Felix Antoine Tshisekedi we avuga ko ibyo yakora byose na abasirikare yigeze agirira ubwoba kurusha izi nyeshyamba z'uyu mutwa M23 zayogoje n'ubundi iki gihugu cya Congo. Kuri ubu ngubu rero na marira akomeye cyane ku basirikare ba Congo, by'umwihariko ku bagore babo, kubera ko abana bari kuba impfubyi kuri buri butaka ni benshi cyane. M23 yakomeje kugenda yigaruriza ibice bigiye bitandukanye ngara Kibumba, ubu ngubu ari gukontrolwa n'abarwanyi ba M23. Umujyi wa Kanyabayonga ubu ngubu ufitwe n'abarwanyi ba M23 ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye. Bityo rero ingabo z'u Burundi zo zamaze kuba zahakana kongera kurwana umurwano n'abarwanyi b'uyu mutwe M23, kubera ko ngibyo bakora byose ngo nabyinambara bashobora kuba bayitsinda, kubera ko abarwanyi b'uyu mutwe M23 na namwe babereka ko banganya imbaraga ku rugamba, bahora n'ubundi babarusha intambwe. M23 kuri ubu ngubu ifite amadroni agiye akomakomeye ku buryo ki ashaka iyo uyu mutwe M23 ushaka wahita ugaba igitero kuri uyu mugi wa Goma. Nkuko Felix Antoine Tshisekedi kuba bafashe aba barwanyi biri kuvuga ko ari abo mu mutwe M23 bari gukeka ko bari baje kugenzura cyangwa se barimo baragenzura batanga n'amakuru uko ibintu bihagaze i Goma, akaba ari no mpamvu rero ngo bari mu mugi wa Goma ngo bakaba bari gushaka amakuru yaho bahera uyu mugi wa Goma, cyane ko ari umugi urinzwe cyane n'abasirikare bagiye bitandukanye bihugu bitandukanye. Sadeke ingabo z'u Burundi murabizi ko mwese zikambitsa no hafi mu mugi wa Goma, cyane ko niyo zigiye ku rugamba zituruka mu mugi wa Goma. Ingabo za Wazalendo, ingabo za FRDC murumvikana n'icyicaro gikuru cy'abasirikare ari mu kuko abasirikare n'ubundi n'umusozi uteganya uri wa Rubavu ukabitseho n'ubundi abasirikare b'iki gisirikare cya Congo. Bityo rakabaye n'impamvu ivugwa ko igisirikare cya Congo isaya ari yose bashaka ko bashoze intambara ku gihugu cy'u Rwanda byaborohera, ndetse ngo niyo nayo mpamvu ni umugi wa Goma bigoye ko bawufata kubera ko urinzwe cyane kandi ukafite abasirikare bakomakomeye nk'ingabo za Sadeke. Bivugwa ko zakomeje kugenda ziyogoza izi ntare za Sarambwe. Intare za Sarambwe rero kuri ubu ngubu navuga ko ari igihombo gikomeye nibaramuka bahamije aba basirikare bivuga ko bafatiwe muri iriya apartoma bari barimo barubaka, biraba ari igihombo gikomeye cyane ku ngabo za M23. Birumvikana araba ari abatasi bazo. Ngaho rero nguko ibi bintu turabifata nk'ibiki. M23 kuri ubu ngubu yabigiye guhura n'igihombo, gusa na FARDC nayo muri iyi minsi navuga kiri mu marira akomeye cyane kubwo kubura abasirikare bagiye bakomakomeye nga ba Lieutenant babe bayoboye ibitero by'umunsi w'ejo. Ubwo n'ubundi M23 bayisangaga mu mugi wa Kanyabayonga mu ngengero zaho, ubundi kabaraso amasasu akomeye. Ibyo ngibyo nabyo twabigarutseho, gusa ibyo wamenya ni bimwe aka kanya navuga ko M23 ibi bintu koko biramutse ari byo yaba ari igihombo gikomeye cyane ku basirikare b'uyu mutwa M23. Nubwo na Felix Antoine Tshisekedi nawe bitamworoye uyu mugi wa Goma rero bivuga ko bagiye gucekinga ngo abaturage bagiye kuba bataha bagiye mu Rwanda ngo bacekinge ibyangombwa byabo cyangwa se dokima zabo, barebere hamwe niba aba baturage cyangwa se aba bafashwe nabo ari abaturage, gusa bo batangiye gukozwaho iperereza. Gusa n'ubundi bagamije ko n'umuturage wese ugiye kuba yakambuka bagiye kumukoraho iperereza, cyane ko abarwanyi n'ubundi ba FRDC buzuye umugi wa Goma batangiye kugenda bacekinga abaturage, ndetse n'abapolisi bo mu mugi wa Goma batangiye kugenda bacekinga abaturage bagiye kuba bakambuka muri aya masaha. Birumvikana ko cyumweru tariki 7 nubwo bitoroshye navuga ko ari imwe mu bintu bigiye kuba biteye ubwoba kuri buri abataka. Ngaho nguko rero.
we ni iki waduherezamo inyunganizi cyane cyane wowe uriyo ushobora no kubavuga ati rwose nanjye ndahibereye akakanya gusa icyo nakubwira cyo ibintu bise bihindurirwa isura hara ku butaka bwa Kongo na n'ubu ngubu ntabwo aramenya ikigiye gukorwa ku baturage bavuga ikinyarwanda hariya n'ubundi mu mugi wa Goma ngaho rero gira ibihe byiza reka turebere hamwe mu kanya gatoya n'ubundi ndabiza makuru urabumaze kuyasanga hirya no hino gusa icyo nakubwira ni kimwe sha comment kuri video ndetse igitekerezo cyawe rwose ni ingenzi cyane ibihe byiza.